Kokora nimba ukoko kawoga kokukema amaso. Kokora yego, ikokore niyo mwari mwasigiye ngo nyikokore. Uyiciriyemo ngo natabirya, ndabirya wowe. Ngaho kokora, kokora rwose, kokora, kokora. Oya, reka, reka. Kokora, ikokore. Ase amugabo. Ikokore umugabo ni siko, ntabwo ndi umugabo wa nyoko. Nakurongoye, ntabwo wandongoye. Uje guhanaguza iki? Ikokore. Mama Burenyi Kabacengu, Kabacengu, gacengu ku mutima we, niko wantumbiye mu gigabo, wagatumba amagara we, wa gicucu, wa nyabingiwe, wa gitegawe. Sawa, nta kibazo, ndi uwo kurya utuntu tungana ngo tutahoza n'umwana waraye utari, nta kibazo. Ariko nta kibazo singo, nta kibazo, ibintu byose ni uterebye. Yego, ni umuntu wo gufata uko ese kumbikiye umutsima gumeze nta mboga watetse, nta mboga mwatetse. Yego, dore si wari urozaga n'amasafuriya hasoni, ariko igize kuba ari icyanga itanahiye yateraga umuntu imiswi, ariko igeze no kuba ari gatoya. Nta kibazo, ariko nta kibazo, mujye murakora ibyo mushaka. Wabuze igihe wanyabirije, ufite ikihe kibazo? Ngo igihe nagiriye nte? Ngo igihe nagiriye nte? Igihe wanyabirije. Ibi biryo wowe wabyaguhaye? Wariye. Uje gusubiramo nde mu kanwa, wa gicucu? Nagukubita, nibyo wabibonye. Kubitwa ni Nibyo wabibonye, nagukubita. Ariko si mayi nanyuze, ndi umuntu, nanjye ndi umuntu. Ntushaka uburinganire. Urabika umwana yageraga kugira ngo urabyemere, watetse n'idahiramo kugira ngo ukunde umpime, sibyo? Kugira ngo Iyo ukunde. wahashye niyo natetse. Ngo? Ibyo wahashye nibyo natetse, ubirye cyangwa ubirye. Nta kibazo, nta kibazo se. Nese ko bimazemo, njye ntabwo ndya. Igiti kajya mu gikarindagira agikitse, ntabwo mba. Asubira mana yawe. Ariko mwese Uyu ni umugabo koko. Ibintu byose ubika kugira ngo ukunde umpime, ukazaho ntabwo ndi umugabo ngo ndi sekuru. Yego, mama nzabura nyoko. Nikiko nyikokore cyangwa nzane ikirushi cyangwa untirire igitiyo kwa katarayiha nacyo nyikokoze, nta soni. Ariko ubwo ukwiye kubona koko, reba ukuntu ungana, ureba imyaka mfite, ureba kwifata ukansigira akantu katatukoza no mu jisho. Ngaho takorwa turebe, tokorwa. Urongera kuntera akawunga mu maso, biraba ibindi bintu. Terwa amabya, amacuma aterwa abagabo. Nakwihoreye ugira ngo. Inda mfasha njya kuzana ikiyiko. Gatera nk'ukuntu ngize ese uriya mugabo, ubundi narashatse, narashatswe, byagenze bite? Ariko si ibiyiko byo muri iyi nzu byose uzana ndebera. Utamenera isafuriya. Ntuzi ikibazo kiri he? Ikiyiko kiri he cyangwa ukirusha? Isafuriya yanjye ubu nuyimena ndabigenza. Nta soni. Si ubu wari uri kurya Ndi cyangwa umuntu uri wo kwambara? gusigirwa isafuriya kugira ngo nzanye ikokore. Yes. Action! Ibyo ukora urayikomba cyangwa nawe ukomba cyangwa amenemo amazi? Gakokorwemo ibihaha cyangwa ukokorwemo umutima wagwa, gakokorwamo amarawe, nta Ariko wowe n'isoni. nta kandi kazi ni ugutuka. Gatukure nka rusake cyangwa utukure Twajya nk'amagara mabi. barakuroze. Rindagira. Kamenemo amazi. Ujye wibeshye ukamenamo amazi nahita nkurangiza. Umenemo amazi isafuriya kokora ibyo niyo ukora. ngiye kwiririrwa, warangiza ukajya gusukamo amazi, ugasukemo side, we gasukemo side mu jisho, nta n'isoni. Ni njye washatse. Gashakirwa udakuze, ukorwemo ibihaha, wowe ugakokorwamo amarawe, wa gicucu. Ufite ikihe kibazo? Wabwangatiwe nyine, reba, reba nyine nawe bireba ikibazo mfite kunsigira isafuriya nkuzi yikokore. Igihe waririye se ntabwo wahaze? Ngo? Igihe Nariye waririye. icyo wampaye icyo ukarya Ubundi amabyi. umugabo ureshya gutyo urafata isafuriya Kareshe naho ukayikoma bwakeye. gutyo. Karindagira kareshe n'umusaraba, wa gicucu. Reka uruntu rurifata rukigira urubayoma. Ubu watatse kawunga, reba ahantu yageraga wahabonye. Ariko ngo nyituye iki? Ngo nyituye iki? Nubwo waba wayibonye muri ako kabi kawe, ntabwo uba ugomba kurya nyinshi ngo uncure. Yego, ubwo rero nta kindi kinkwiriye. Ndimbwa, ndimbwa. Ikombe cyangwa ndi sezurugo, ndi imbwebwe, ndi umuhanya, ndi imbaragasa, ndi inda, ndi n'impembwe ngo. Nibura ni mbwebwe cyangwa imbwa, umenya ko ari imbwa. Ikibazo ariko hari ikibazo si ye ngaragura singo. Nushaka ubura Ngabo. umucuraguzi. Ibyo wahashye nibyo natetse, uragira ngo nteke ibyo Reka utahashye. gukomeza kundodora hose. Nimba ushaka kudodora ni muri Wakanga inkoko, jya se ngewe kudodora. kwandika. Ngo Angatwa. Ngo Uracira. Ngo ugeze ku nyuma yo kunyima ibiryo, ugiye no kungarika. Wamenera n'isafuriya. Ugiye gufata ikintu. None urambabaje, ni ukwihanganiye. Ngo nubwo naguca umutwe, uje gukubita nde? Nagukubita, ahubwo nkakubita no mu isafuriya yanjye. Gakubitwe n'inkuba, gakubitwe n'agaca, gakubitwe Tekera n'uruva isafuriya gusenya. rero. Gakubitwe n'imitsi, gakubwe Igihe gakubwe wakomeza n'umuruho, gasigara ureshya nta gicucu. Reka nkubwire. Umbwira iki? Umbwira iki? Igihe naguhereye nkwihanganira, wa mugabo we. Nimba uri umugabo, nimba uri igihe cyiza uri kuzunguza izo ubwo urongera kunkozaho izo njaba, ndazikata. Ndekera isafuriya, ndekera isafuriya. Nta isafuriya wayisanze muri uru rugo. Ndekera isafuriya. Nta wayisanze muri uru rugo. Sinjye wayizanye. Kazana biniho cyangwa uzana amagara, kazana amagara gambya nta bisamaki, nta soni. Erega isafuriya yawe. Ikuyemo. Utamenera isafuriya. Ninde uri gukurubana? Ninjye uri gukurubana, ni no Ntabwo gukurubana. nongera gukurubana njye, ndekera isafuriya. Isafuriya. Ntabwo nongera kugukurubana. Mpereza isafuriya nawe yandikaye isafuriya. Ubugari nasizemo hano bwagiye. Kagaragura umutwe nk'ikarashyushye gashishugura. Ubugari nsizemo hano bugiye. Ahangaha nimuhangane, nimuhangane. Bazanye ukuntu niwe waburiye. Oya. Nsanga ari Nimuhangane we kugangata. na Siko. Ubwo zitamo nsanze yazinze. Yeee! Ariko rero naramubwiye, nkubwire nti ntabwo nzamushobora. Usigaye urya isafuriya y'akawunga. Oya, asigaye agomba isafuriya. Umuntu Ngo? w'umugabo wagiye wiba, reba ufite abana Ariko se b'incuke, buriya wagiye kawunga wiba. ko wari uzi ko ari iy'umwana, Wagira ngo ni uyigiriye inkoko iki? yadomaguyemo. Uyiririye Ufite umunwa umeze nk'uw'inkoko. Ko wari uzi ko ari iy'umwana, uyiririye iki? Ziba aho ngaho. Ngo? Ziba aho ngaho. Ziba zambaye bote zijya ku rugamba, zarinze wa mbwakazi. Shyira hano Ubugari nawe. bugiye bwa buri. Ngo baza nyoko do nsanze do Ubugari siko nsanze amata do yaguriye. do do nsanze amata magameze. Ngo wari ujunditse icyo wakajundika ubugoro, ngo waje kongorera nyokozi. Ntunyinjirire no mu nzu, rindagira, nta soni. Ase nk'ubu imvunira umwana ari kumubwira. Yakavunika uruti rw'umugongo cyangwa avunika ibyo by'ibumoso bwera bwera. Wakabi. Ngo bakabi ni nyoko wakubyaye, njye sinaba akabi. Hari umugabo Kakihorera. wabonye wakabi wagicumu. Gusa ni umugabo. Yicwe na mugiga cyangwa wicwe n'icumu, bwera bwera. Nk'ubu imvunira. Ibintu birifata bikigira ibibayoma, bikigira ibintu by'ibihanga. Ikihe kibaye kikurenze? Ubwo uri umuntu reba Wihangara, kungana somore. uri umuntu wo kugira ngo Wihangara, Umusaza uri somore. gutemagura ibiciro. jya kwicarana na nyoko hariya. Izire mwana. Ntikiza ngo umukire hagati, ntabwo ndi ururimi, nta soni. Uri kurya iki? Uri kurya iki? Si umuntu ubona ubu burya ibyiki kutazi no kubihaha, agatsinda kigira n'inda. Ubwo uri gutoragura ibyagiye hasi aho nakandagiye mu mase n'amabyi, nta soni. Wowe wa mugore we nawe ndakubwiye ngo Urongera kuntunga izo ntoki, nakwihora ugenda. Gatungwe ku mushito. Urongera kuntunga izo njaba ngo ni Gatungwe ndazica. Agukubita isafuriya. Ngo ariko wowe na nyoko ngo mwariyemeje. Urongera kuntunga. Wowe na nyoko mwari Uretse. Ninde uri gutunga inkoni? Wowe. Ninde uri gutunga inkoni? Wakibeshya. Indi uri gutunga inkoni. Hey, ibeshya ikingura imiryango ya gereza. Nase. Uri gutunga n'isafuriya, wowe gatungwe ku mushito, ninde uri gutunga? Nta Reka soni. nkubwire wa mugabo. Kokora nimba ukoko kawoga kokokema amaso. Cyangwa utunge Kokora. ku mushito. Yego, ikokore niyo mwari mwasigiye ngo nyikokore. Uyiciriyemo ngo natabirya, ndabirya wowe. Ngaho kokora, kokora rwose, kokora. Eh, mbega. Kokora. Oya, reka. Kokora, ikokore. Ase wa mugabo. Ikokore. Umugabo ni siko, ntabwo ndi umugabo wa nyoko. Nakurongoye, ntabwo wandongoye. Uje guhanaguza iki? Ikokore. Ujemo Ikokore. cya gisyati. Ikokore, niko nkubwiye, ikokore. Yego, kokora iyo wiyijugunya, wayikokora da, wayikokora rwose. Ukumva uguwe neza.